Nitwa Niyonsaba Delphine, nkaba nkina muri groupe Urumuri, ariko hano tukaba dufite umukinnyi ushaka kuza gukina muri groupe Urumuri na mu mwanya akatwibwira. Murakoze, amazina yanjye nitwa Nshimiyimana Jean Bosco. Ese muri groupe Urumuri itanga ubutumwa mu majwi n'amashusho, ese ni iki waba warabonyemo wasangiza abari gukurikirana? Ikintu nabonye ni message mutanga ijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bya kijyambere kandi bitanga isomo ku babikurikirana, bikaba byatanga n'umusaruro. Okay. Ni abahe bakinnyi wabonyemo bari gukinamo, mbese bagushimishije? Okay. Nabonye uwitwa Gapyisi na Bakame, ni abakinnyi bagaragaza talent yabo, ukabona ko ibyo bakora ejo habo haba heza. Okay. Ni ubuhe butumwa wabonye batanga mu buryo bw'ubuhinzi n'ubworozi bwa kijyambere? Cyane cyane nka Gapyisi, hari aho yagaragaje ko mu buhinzi bwe bamurogera, ariko batamurogera kubera wenda imyumvire, ariko kubera message aba agamije gutanga, n'ubikurikiye abona ko hari ikintu kigomba kuvukamo cyane cyo gutera imbere. Rekera, rekera, rekera umwana. Ntaribi, urakoze, sibyo? Ejo uzaze ngwe iriya kamera, sibyo? Uzaza. Bakame kamazemo ujye Bakame we, ibintu nkore kweri. Ese abakinnyi batubwiye, ese ni utuhe duce wababonyemo? Ese ni ibiki bakoze wabonye bishimishije byanagusekeje? Uduce nabonyemo, abakinnyi navuze haruguru harimo Gapyisi na Bakame kandi bakoze ibintu bishimishije. Hari nk'agace ka mbere n'aka kabiri nabonyemo Gapyisi, aho umuhungu yamunywereye inzoga bita rupaca, kongeramo amazi, yaje agasanga inzoga bayinyweye. Ari naho umushyitsi yaje kubera ubusambo, agiye guhisha ya nzoga afatwa muri gakoco. Ni ibintu twagiye tureba tukabona biradushimishije, tukabona mufite ejo heza. Ndetse kandi n'akandi kanshimishije ni ukuntu uriya Bakame yamubwiye ngo azamuha kamera ngo zo kujya zimurindira urutoki ngo n'abamurogera. Gusa twanasoje dufite amatsiko yo kumenya ese azamuha kamera yani. Urumva ni ibintu byadushimishije. Okay, none se uwashaka kujya kureba utwo duce yatureba, yadukura hehe? Bo washaka kureba utwo duce yajya kuri YouTube agasearchingamo izina ryitwa Duhinge Kijyambere, hanyuma rwose ahita akurikirana ibikorwa byanyu byose abibona. Nibagiwe envelope yanjye itaye kwa Bakame, reka nsubire inyuma njye kuyizana. Ibyo ngibyo wari ubizi, njye nta kamera namwemereye mama, kandi ubu niyongera usibye ukamukingura tuzabikora. Ubimbwira mbere kandi. Ndabikubwiye. Isaha ushobora kubona agarutse none, ambwiye ko agaruka. Agaruka? Agaruka nyine. Agaruka hano? Agaruka aha ngaha. Agaruka kongera. Agaruka, agaruka, agaruka. Ubu si ugarutse. Okay, mwabyumviye rero aho mushobora gukura uduce tundi. Ubutaha mwitegure ko na Nshimiyimana muzamubonamo mu duce.